Yes, reka twongere tubaye ikaze bakunzi ba BTN TV twizera ko mukomeje kugubwa neza cyane aho muri hose ibyo muri gukora byose twizera ko bikomeje kugenda bibagendekera neza cyane. Tuje mu kiganiro cy'imikino ni Sports Zone nkuko musanzwe mubimenyereye aho tuganira rero ku makuru menshi agiye atandukanye kuva ku isaha y'isaha 7 kugera ku isaha y'isaha 8 ni Sports Zone. Aho tuza kuganira rero ku makuru menshi cyane hano mu Rwanda, muri Afrika ndetse n'i Burayi, ariko kandi turazana kuba tubafitiye umutumirwa. Ntago nza kuba ndi njyenyine muri iki kiganiro, ndaza kuba ndi kumwe na mugenzi wanjye Wasiri. Wasiri, reka ngwe ikaze, umeze gute? No mu kantu k'akadiva agatapi gasa neza cyane. Ibi nuko biraza kuba ari butamura. Meze ute se? Meze neza weekend yari meze neza cyane. Meze neza. Ariko ko nta kintu uri kuvuga ku nyogosho yanjye bro. Inyogosho se? Umuntu agira inyogosho. Ariko nta kintu uri kuvuga ku nyogosho yanjye. Nge mukanya. Ariko nukagira ishyari bro. Niba umuntu yiyogosheje neza mubwira uti oya ahubwo yiyogosheje neza papa. Ntabwo ari ibyo ari ishyari. Eh. Ahubwo niba nshaka uburyo ndi kubikubwiramo wabuze ukuntu inyogosho iyi describing cyane rwose. Ubwo niba nshaka uburyo nkubwira nti inyogosho noneho ni iyihe? Ni bwoko ki? Ni bwoko ki? Ko nawe umucongo ariko uko baconga niko umusatsi usubira inyuma, uruhara rugiye kuza. Amasosere gani yatangira uruhara? None se umuntu wagira uruhara rugiye kuza, reka mubwize ukuri. Buriya ntazagira umuntu ukubeshya. Umuntu uwo ari we wese ufite uruhara niwe muntu wa mbere ufite icyo bita isosi yo bari tronze, uravuga uti kweri kweri. Ako abantu bafite impara nzi ni abakire. Aba ari abakire era kuri bucyana ni umukire ufite uruhara boss rugwa hano inyuma boss. Njye ngutegeye hamwe kugira ngo uvuge undi ubwo nyine uku kwezi. Oya boss, ariko nta kereka bidahari. Ariko nawe arabizi ko ni umutaramu. Baze ko bivuga kugira ngo nyine naho urugari zibiramo nyine urugari ki, ariko ubwo abantu mumenye ko habaho ubwoko ubundi zari babantu hari ubwoko bubiri bw'impara. Hari uruhara rw'ururagano n'urw'ururugano. Abo wanze ni indagano. Hari urw'ururagano n'urw'ururugano. Ariko mu wanze nta ufite urw'ururugano bose ni ariko akaza n'ikindi gice bataremeza abahanga. Uruhara ruturuka ku muruho noneho. Ku muruho? Abantu mu cyaro jire nuzabona abantu ari abakire. Hari abantu mu cyaro baba bari kureye ibibindi akagenda akakikorera umusatsi ugahera ahangaha uvaho ukageza ushizeho. Ubwo narwo ni uruhara rero, ariko abahanga ntibararwemeza. Narwo batari kuko hari n'abarwikorera bakagira afro. Kumuruho. Yes, ubwo rero mwese tubahaye ikaze ngira ngo turaza kubana muri iki kiganiro. Ubwo Impala family yose turayisuhuje rwose. Impala family. Ariko hano harimo n'abantu nka kantuze. Aya Jeff ura nta rufite. Ego ko ukora mu mikoro yange iva ubwo menye ikibaye. Rukora ndewe ndugira uruhara hano. Ukora aho bita ku kabongosho. Ndewe ndugira uruhara. Ngo ni bose Jeff. Aho medi rurimo ruraza. Inde se wundi mu bari pota ariko bari pota Remera rufite rurimo ruraza utangiye kuza rugeza. Papi ntarwo afite ariko wabyihoreye. Papi ntarwo ararufite katwumva undi amanzi semiga nibagirwagane n'ururiya rero ni rwo rwabo ndi bita urw'umuruho ruhera hano ruza imbere ruhera hano ruza ngo ni urw'umuruho papa. Kenshi oya ariko n'abantu bamugandi bazi ruheramo hano ruriya ruhara ruheramo hano ni rw'abahanga bakiri kwigaho ngo baruhamye. Ubwo rero weekend yawe yagenze neza? Yagenze neza hano noheli yagenze neza. Ayaya nepo wihangane mushuti wanjye nepo kugira kure siko gupfa. Nepo arwara ubukira ngo tukivuga bageze kure na mushuti wanjye wadusetinze kugira kure siko gupfa nshuti yanjye. Uko bakwiba ni nako bakiba undi yigeze bamutaye aho bita kukumunigwa pasi yaramwe ngo babyita kuguta mu ngufu uzayibaze nepo cyangwa reme ari ingufu uri ntemere ya nepo sinayemeye ya keve sinayemeye. Oya ya nepo nepo yaranagubanutse hariya nepo yarateye ku biraro hariya iriya mu gatata uriya bari bamugumanye niya Costco John iyo niya Costco John iyo hariya iriya iPhone yari afite ni kangahe? Icumi yagiye Costco icumi yagiye
aje twigendera mu maguru imike ubundi ibikendi nubwo hari harimo iminsi migore ariko ari abantu bababaye ubwo reka tubihanganishe ya cyane tubihanganishe ngira ngo tuhere muri championnats kaduhere muri championnat hakinwaga umunsi wa 10 wa championnat ariko ntagara umunsi wa 10 umunsi wa 10 warakinwa urarangira ahubwo hakinwaga umukino w'ikirarane wahuzaga equipe ya APR FC ndetse na equipe ya Gasogi United umukino rero waje kurangira equipe ya Gasogi United itsinzwe ibitego 2 ku busa umutoza itatangaza official ariko Mbogo Ali yirukana yahise mwirukana yaravuze ati ndatangaje official yuko Mbogo Ali mwirukanye ati nta kuntu umukinnyi uri ku rwego nk'urwe yajya ahora kuri kosa rimwe ritanga equipe ritanga rivamo ibitego buri munsi ngo uvuge ngo uzongera kumugirira icyizere yari ati official ndamwirukanye ntaga kiri umukinnyi wa Gasogi ariko abafite amasezerano hari wenda bivuga kubera kubabara cyangwa iki ikintu kimwe gihari rero ikipe ya Gasogi hari ibintu yatangiye byitima ikintu ariko bishobora kuza kwikurikirana bikana babibi mace bagiye gukinira ingoma buni Gasogi yakinnye iminsi 6 ya mbere iri muri safe zone itaratsinwa na rimwe bakware nige yabo rutonda ariko yigeze kuyobora urutonde rwa champion ifite amanota ya 10 ndabyibuka iyo Gasogi turimo turavuga yakinnye iminsi 6 ibanze ya championa uribuka ko ariho haje mu mukino w'ikirane bagomba gukina n'ikipe ya Kenya bari muri safe zone n'abantu batangiye kugira ubwoba bibaza kuri Gasogi bavuga bati Gasogi noneho ntigiye gutwara n'igikombe ibintu ntibyakomeye byageze ku rwego rw'uko Gasogi ibona ko iratuje igeze igomba kuyobora urutonde rwa championa bagira kuri revue kuvuga ngo noneho niba twamaze kuyobora nk'ikipe noya yose reka natwe noneho dutangire twikinira umukino wa mpanguhe dutange natwe baduhe dutange natwe baduhe uko uryo ufite byinshi ni na butanga ariko bikanaturuka ku mutima match bagiye gukinira ingoma niyo yatangije urugamba rw'ibintu barimo byose harya buriya niyo batsinzwe mbere yuko batsindwa na Kiyovu niyo match Kiyovu baranganyije baranganyije ni kuvuga ngo iyi match y'ingoma iriya match y'ingoma match y'ingoma ni match gibukasa nawe ugatumva uburyo bayitakaje yasabye ko ikipe ijya muri lokale muri weekend yasabye urumva yasabye ko lokale yayinjiramo mbere ho iminsi 3 kuko basanzwe bategura indi mikino yose iremereye baramubwira bati vuguvujyaho ikipe irajya muri lokale ngo ije gukora yica ikipe izaguma yituza nk'uko yakoraga bazahaguruka hano bajya ingoma nta lokale bagiyemo amakuru akavuga ko niwo mukino wa mbere batangiriyeho batanga none se reka nkwereke baba baratsinzwe match yakurikiye reka nkomeze uru rugendo match yakurikiye ni ya Gorilla ibyabaye mwese murabizi nta muntu utaribonesheje amaso ye ibyo byose iyo bije bikikurikiranya niba wowe nk'umuyobozi ufite imyumvire yo kuvuga ngo ndarekuye mu kimwe kucyo atarekura habanje match y'ingoma akurikiraho Kiyovu baranganya banayikaniye byo hejuru ndibuka ngewe banayikaniye byo hejuru harya ni wowe twabivuganaga ni Nepo barimo bavuga ngo match eshatu zikuri bari barimo barabara bagitakaza iriya match y'ingoma bavugaga match eshatu zikurikiye ngo bagomba kubona icyo bita amanota ngewe sinibuka ni wariwe ndumva ari Nepo ni Nepo naramubwiye ni Nepo ntituri aha ngaha ayo manota 9 uvuga Gasogi United ikoze ikosa nukubona amanota nk'atatu nabwo kunganya gusa kuko nta ekipe yapfa gutsindirimo aho bigeze ubu ngubu biraguye nibyo ndi kukubwira urugamba rwatangiriye aho ni kuvuga ngo niba bigeze ku rwego rw'uko we nk'umuyobozi utanga itegeko ryo kurekura bigera ku rwego rw'uko n'umukinnyi abona ko nanjye ndekuye nta kibazo niba warabonye Mbogo ari ku makosa yakoze rimwe niryo ryatanze igitego cya mbere ariko we namaze gukora amakosa abiri yikurikiranya ajya gusa n'iringiri ryatanze igitego umutoza yakubwiye we yafashe ikipe ya Gasogi atangira kuyitanga kuva ku munota wa mbere ari mu kibuga bibaye rimwe bibaye kabiri mbere yuko ujya kuduhereza interview imeze gutyo wakoze iki wowe amaze gukora amakosa yose nanjye nicyo nakwibaza cyangwa se niba uzi ko yaravuze ati amaze gukora iko amakosa icyo umugarura inshuro zirenga imwe ebyiri eshatu ikibazo cyo kwibaza jire guca umugarura ute ntago bishoboka ubundi ntago wakamugarura umugarura ute
Mbogo ari kumukinye ukaza no muri interview ukabwira abantu ngo amaze gukora amakosa meze noneho wowe nibura umutozo uremereye nka gibukasa nako dukeneye kuza kubitubwira ku munwa mujugunye hanze tukubaza impamvu mujugunye hanze dusobanurira ibyo sometimes ari je abantu bakora ibintu ukibaza uburyo babikoramo cyangwa se uburyo bababitekereje ariko si ntekereza yuko equipe nka Gasogi United usiko Gasogi United ahantegeze ubu ngubu ni hahandi turimo tuvuga ishobora kujya kubonuka mu nitangiye kugenda imanuka ihano mbese nigeze kumanya wa 9 cyane rwose hinganye imikino n'abandi se nimaze gukina imikino 10 cyane rwose uyu wari uwikirarane bari bafite barakinye baranganya imikino 10 nabandi bari ku mwanya wa 9 iyi kipe turi kuvuga mu minsi 5 itambutse hagati yayo kimwe cya kabiri cy'iyi mikino yari iriyoboye urutonde cyane bigeze kuyobora urutonde bari baruyoboye urutonde bararuyoboye ariko sibye yuko mu mikino 5 basigaje Jire ndakwibutsa ko baracyafite match ya police bari bakina na police kanareyo ntibarakina bari bakina na Rayon wapi mu mikino 5 bafitemo game ebyiri ziremereye baramanuka imusanze ni barakina na Musanze ntago wayahava ntibaye imikino 3 mbaye mbikubwiye aho muri iyo mikino 3 match bafite isa naho yoroheriyemo ni Etincelles kandi Etincelles naje ukuntu nayibonye hari game baza bagakina ushobora kugira ibyago ikaba muri izo game nyine baza bagakina neza uzi ikintu cyo cyacica ama equipe se uzi nk'ubu ngubu urabona ukuntu fomu zayo ziri hasi wenda nibindi bibazo byagiye biza wenda bigatuma n'amanota batayabona umukinnyi uzi ikintu cyambere umukinnyi yapfa mu mutwe nge ndibuka nigeze kubwira hari abantu ariko nawe urimo baraganiraga tukavuga tuti tujya dutanga n'urugero ku equipe ya Chelsea kaba tuturibuka Chelsea fitwe na Lampard ahantu yari igeze uribuka umutoza je nta mukinnyi yongeyemo morale gusa yonyine mu mutwe ndabigusubiriramo iyo watsinzwe cyane no mu mutwe urapfa kugira ngo uzagaruke ndabigusubiriramo ikibazo gaso gifite si kibazo cy'umutoza si ni kibazo cy'abakinnyi ni kibazo kiri hanze y'ikibuga kurusha ibiri mu kibuga man na kipe ifite abakinnyi nka ikipe zifite abakinnyi nka bagasoje ni nkeye gaso gifite umwataka witwa Jibrin ufite urwego rwo kugutsindira ibitego 4 afite ibitego 4 ari muri gasoje uyu mugabo turimo turavuga iyaze no gutera penalty bamukoreyeho kuri match ya AS Kigali yakaba afite ibitego 5 nuko yahaye Heron yakaba afite ibitego 5 yakaba afite abataka si bafite ibitego 5 muri championa nibande si babiri si wonana na Bigirimana be Bigirimana na musa abataka niba uri ku rwego rwo kugira umwataka nkuwo ufite abamupasa beza kaso gifite mediane nziza ifite na kadefanse katari kabi cyane si kabi ariko sina keza si keza ko gutwara igikombe ariko sina kabi ko kumanura ikipe yego kuko ira n'ikimenyimenyi irarusha wenda hano sigaranye ikibazo ni mwizamu cyuzuye mega yeri no nanje nago mwe no gasogi imwe mu bintu bya mbere ubwo no kwitondera mungire mushaka umunyezamu nkuko mwigeze gutekereza kuzana Kwizera Olivier mungire mutekereze kuzana umunyezamu remereye ibi bintu byanyu byo kujya kwivura gutango kuri cyuzuye mega ye bamaze kuzaniraho ariko nawe uribuka ubushize uribuka amahano yakoze ubushize se hejuru yayo mahano se uribuka ko bamaze kumuzanira abanyezamu 5 abo 5 bose barananizwa maze makara ari hano mwaka ushize ariko cyamujyanye ni nacyo cyuzuye nawe yakagombye ko yarazize nuko akomuri equipe bimaze no kongo reka tubwizanye ko numva usebye ibihuha byaje muri isama ariko ba transfer ngo Rayon Sport ngo yamuvugishije na karakara we munyeza mumurekuye yajya ni he yabanzamo yes reka tuyamanukure ku murongo equipe ya Burutone rwa championa ni Kiyovu sibyo ifatirwa na Kimenyi na Patrick bafite na Patrick nta ntaho yamenera kuko twarabibonye Kimenyi atameze neza Patrick ko ishimwe na Kimenyi gahere yameneramo reka tumanuke tujye kuri AS Kigali fiacre ugashiraho na bakame na oya oya bate eh na bate eh fiacre na bate yamenera mu bakame oya yaragiye ana kareka ntabwo yamenera tujye muri AS Kigali tujye muri ubwo police police onte ntiyanajya ifite bakame ifite Rwabugiri ikagira na bihungu na rihungu na gahungu banyezamo bane muri abo bane yameneramo ntabwo bishoboka tumanuke tujye muri Rayon Sport ifite bashunga ikagira Dorf ikagira Kwizera Olivier ikagira na Bonere baguza abanyezamu bane yameneramo abandi ushaka kujugunye ku ruhande njye mbwira tumanuke no muri Musanze naho biragoye mbwira tujye no muri Rutsira ariko ni za Etincelles banurukira amahunga aho bari ujya gushakira
naho ndi kukubwira ngo gukina cyangwa ni ibintu bitabaho bari kujya gushakira Kristo ubwo munyezamara mutunga ngo bigende bitu muryamye hute n'umwana wawe niyo yaba ari umwana wawe uri muri business haraho bigera umwana ukarikura Tuvuti mwana wanje ndajya nkugaburira ndabyemeye ndajya nkurobera iyo fi ugende wicara uyirye ariko no Perezida wa Gasogi Ken se yaramavuga ati harabakinye bamaze imyaka 4 muri Gasogi badakina ati turirukana yerokana wa muzanye suka mu gayere mugira umwaka ahubwo se wamuhamagaye ugakora suite y'iyo nkuru cyagenze ari igihe abantu batubwira ibintu abanyamakuru nshuti zanjye dukora umwugumwe reka tuganire dukore suite y'iyo nkuru reka tujye kubaza n'abakinnyi barirukanwe koko ese byaba byarabaye kwa mbere mu kwa mbere arabirukana se ngo yego nga do baraba bahari nyine baraba bahari bazanasoza uyu mwaka biyongere nundi hari ikintu cyo bita mekanisme de defense urakize eh nicyo ngicyo nyine sare katwe ikomereze twigendere cyane atari yasinze ibitego bibiri kubusa bya Yves Mugunga urimo aratsinda buri game yikurikiranya buri game aratsinda hanyuma yaratsinze Mugunga hanyuma mu gice cy'akabiraza gutsinda penalty nziza cyane ubwo turimo turavuga byiringiro ra game kimeza kurangira batsinze ibitego bibiri kubusa baza kuba batsarura amanota 3 yo kuri uwo munsi reka twitse gato tugaruke mu gice cy'akabiri cy'ikiganiro kiraza kuba kiryoshye cyane turaba twakira umutumirwa wacu umunsi ngira ngo twabinyuzeho kuri ku mbuga nkoranyambaga zacu twagendukira mu post n'ibindi abantu batangire bohereza ibibazo n'ibitekerezo mu kanya gatoya cyane reka dufata akanya twamaze tugaruke mu kanya Waba wifuza gukomereza amashuri mahanga? Gana Bright Scholar Center Rwanda. Imaze kuba ubukombe mu kohereza abanyeshuri kwiga muri Amerika, Canada, Ubwongereza, Ubushinwa, Polonye, ndetse n'ahandi. Tugana uyu munsi uhitiremo mu mashami arenga 500 tugufitiye mu cyiciro cya Bachelors na Masters. Tunagufitiye partial na full scholarship programs by'umwihariko muri Chypre kuva kuri 50% kugeza kuri 80%. Tunatanga serivisi y'amatike y'indege. Nawe wifuza visa ya business cyangwa tourism yo mu bihugu by'Uburayi Dubai, Turukiya n'Ubushinwa watugana. Dusanga aho dukorera Kicukiro urenze Gatoso na Tibe ugana Rwandex wenda kugera ku muhanda ugana kuri Bralirwa mu nyubako ya Lotus House etage ya mbere. Wanaduhamagara kuri nimero ziri kuri ekra yawe. Bright Scholar Center Rwanda, umucyo w'ahazaza hawe. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Mama azikana n'anzabo wambe None se ko mu nabandi byabananiye wowe nkaba mbono ubikoze ibanga ni irihe Ibanga ni ji ya sana mu gakombe Ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe Injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe hari ya pome iyicunga ndetse ni umwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe Abifuza kurangura mwahamagara nimero mubona kuri ekra yanyu ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana Dufatanye twirinde turinde n'abandi virusi itera sida Mu rwego rwo kujyana n'isi mu ntego yayo yo kurandura sida mu mwaka w'2030 Minisiteri y'ubuzima irashishikariza abatura Rwanda twese kugira ubufatanye mu kurwanya sida buri wese agashyira mu bikorwa ingamba zimufasha ubwe ndetse n'izifasha mugenzi we ni muri urwo rwego kuva tariki ya mbere ukuboza 2021 mu Rwanda hose turi mu bukangurambaga bw'amezi 3 bwo kurwanya sida insanganyamatsiko iragira iti dufatanye turandure sida ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC Thank you.
ntukikwe kuri Novelas TV. Je m'appelle Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri seri nshya yitwa De Vie kuri Novelas TV kuri channel ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifata buguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 3 akanyenyeri 1 akanyenyeri 4 akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22200. Malaika Pampers iri kuri standard y'Iburayi ikoze mu ipamba 100% ku buryo ifata amazi umwana akaba yayirara nijoro ryose adahinduriwe. Malaika irorohereye cyane, si zimwe zikanyereye zikobora amayasha y'abana. Igiciro cyo kijyanye n'ubwiza bwazo. Nimugure Pampers Malaika, muzitwarane na rangete zazo, umunezero utahe mu muryango. Waburangura, wabugura kuri detaye, Malaika urayisanga muri Chic. Winjiriye mu marembo arebana na gare, komeza iburyo bwawe ni mu muryango C054. Urahasanga kandi n'imyambaro y'abana iteye amabengeza. Ibi byose kandi wanabigurira muri downtown hateganye na Lagarete mu muryango J46. Telefone yo ni 07788645414. Yes, turagarutse rero nyuma yo kwamariza abadutumye, ariko kandi none ntabwo tugarutse twenyine nk'uko mwabibonaga. Twababwiraga ko dufite umutumirwa kuri uyu munsi. Ngira ngo wasirire ka tubanze duhe umutumirwa wacu ikaze muri rusange. Ngira ngo abantu baramuza hano ntagari ubwa mbere hageze ni n'umusango. Ya, ni umuyobozi wungirije wa Rayon Sports ni Kayisire Jacques, tubaha ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Wa mbere wanyu umeze ute rero? Umeze neza. Noheli yagenze neza. Numva muri rusange ari amahoro. Uze kuri Noheli mbona ukubisemo n'akantu kagatwenye. Nabonye Noheli yari iryoshye cyane. Rayon ishobora kuba rimwe muri ekipe zizihije Noheli neza. Yari inaryoshye cyane. Wabonye umwanya wo guhura n'abakinnyi. Ngira ngo murabizi ko baba bafite gahunda ya match 3 mu cyumweru. Ntabwo byoroshye rero, ariko twagerageje kureba umwanya twashakamo kugira ngo duhure nabo, twizihize Noheli turi hamwe. Kandi byagenze neza. Ngira ngo icyari kigambiriro, ngira ngo hari wa mugani ni ugusangira Noheli n'abakinnyi. Hari bamaze iminsi barimo baha ibyishimo abakunzi bayo. Ntekereza yuko n'ubu ngubu bwose ubwo ku munsi w'ejo bazabakina umunsi wa 11 wa shampiyona bakina na ekipe ya Gicumbi, nabwo bazaba bari tayari bafite nayo morale. Vice Perezida rero, ngira ngo muri Rayon Sports hagiye mbere y'uko iyi sezo itangira hagiye hazamo utubazo tumwe tujye dutandukanye. Twumva umutoza arahagaritswe, tukumva bamwe ukumva abafana ntabwo bishimiye uburyo ikipe imeze muri rusange. Umutoza nyuma yo guhagarikwa ubu ngubu, ngira ngo wenda hakurikiyeho kwiha umutoza wungirije ndetse n'umusaruro uraboneka. Ariko se mbere y'uko tujya wenda kukigendanye n'abakinnyi cyangwa se ibindi kugendanye no gushaka umutoza mukuru wa ikipe, bihagaze gute kugeza kuri ubu ngubu? Ya, mu rwego rw'amategeko buriya nicyo twabanje gukora. Kuko urebye amategeko agenga umurimo wo mu Rwanda, hari ibiba bigomba gukorwa. Mu by'ukuri rero, nubwo bakunzi bamwe cyangwa abandi bagiye bavuga yuko twatandukanye nawe, ariko ntago ariko bimeze. Ni ukuvuga ngo mu rwego rw'amategeko rero, iyo uhagaritswe by'agateganyo ntago biba bivuze yuko bakwirukanye. Ariko kandi afite manager we, turavugana. Ubu rero ntago turafata icyemezo. Hasigaye iminsi mikeya tugahura na manager na coach umwe, hanyuma tukareba icyo gukora. Ese Perezida, muri ibyo muteganya kuzaganiraho harimo no kuba mwamugarura mu kazi? Byose biba bigishoboka, urabizi
kuko mu biganiro hari giwe ndashobora guhitamo kuvuga ati wenda ngewe ndabona ntakomeza hari gihe natwe wenda position yacu shobora kuvuga ati wenda nyuma y'imisi yo guhagarara natwe wenda turabona bitakomeza mu biganiraho rero nkuko bitaganywa mu mategeko. Hanyuma uyu mwaka ujya gutangira w'imikino hari inkuru yavuzwe cyane nari muri ku isoko ryo kugura abakinnyi, hanyuma hari inkuru yavuzwe y'umwenda w'umugabo witwa Artil. Byanatumye mu byo twamenye FIFA inabahagarika kugura abakinnyi mu gihe kingana n'imyaka ibiri. Ese ibi byo bihagaze bite uku kwezi kwa mbere ko tugiye kwinjiramo, ko twageze muri cya gihe ama equipe agiye atandukanye agenda yongeramo abakinnyi, byarakemutse mwaba muzongeramo abakinnyi cyangwa biracyari imbogamizi muri rusange? Ya biracyari imbogamizi, ngira ngo tukitorerwa kuba muri board ya Rayon Sports cyangwa muri njyanama, icyo kibazo twarakihasanze, hanyuma tugerageza kujurira muri FIFA, ariko ntabwo byaje gukunda kubera ko twasanze hari uburyo amategeko abiteganya ya FIFA, tucibwa rero amande ya miliyoni 12, hanyuma batubwira yuko tugomba kuba twayishyuye nibura mu kwezi kwa mbere kumwaka utaha. Ibyo rero nibidakunda batubwiye yuko tudashobora gukora recruitment. Ukiri aho ngaho noneho nkamwe nk'abayobozi ba equipe ya Rayon Sports urumva yuko baramutse babafatiye ibihano byo kudakora recruitment mu gihe cy'umwaka cyangwa se imyaka ibiri, wenda ntabwo cyangwa imyaka ibiri, ntekereza ko bitaba ari byiza. Bigeze se mwaganiriye n'umukinnyi, mwaganiriye n'abamuhagarariye kugira ngo, kuko ukwezi kwa mbere already kora buri minsi igera kuri 5 niba atari 6 kugira ngo kugere umwaka utaha. So bigeze hehe icyo kibazo kugira ngo wenda gikriyaringwe kive mu nzira? Ya twaravuganye n'umuhagarariye n'umukinnyi we, twavuganye gakeya kuko ya afite manager n'umunyamategeko, natwe rero umunyamategeko wacu avugana n'umunyamategeko we umunsi ku wundi, ariko urumva FIFA ni ibihagarariye umupira ku isi yarangije guca urubanza kandi batubwiye ko tugomba kuyishyura yose. Twari turimo kunegosiya ngo turebe niba twayishyura mu bice, ariko FIFA irabyanga ivuga yuko tugomba kuyishyura yose uko ari miliyoni 12. Ubwo rero muri makeya icyo navuga ni uko kangurira abakunzi, abafana ba Rayon Sports kuko ubu twatangiye kampanye cyangwa gukusanya amafaranga kugira ngo tubashe kuyishyura. Ubu rero harimo abakunzi bamwe bagiye bemera inkunga mu buryo butandukanye, navuga ko kuri miliyoni 12 urebye aya abantu bagiye bavuga ko bari bemeye gutanga, navuga ko biri hagati ya miliyoni 6 n'igice cyangwa enye, nuwa ngo ubwo haba hasigaye miliyoni 8. Turagira rero ngo dufashe dufatanye n'abakunzi n'abafana ba Rayon Sports kureba ko ayo mafaranga asigaye twayakusanya mu gihe gitoya, kandi birashoboka. Ngira ngo rero mu izina rya komite yacu n'abayobozi ba fan club, kugira ngo tufatanye dukore icyo gikorwa kirangire, kugira ngo bazatwemerere kuba twakongeramo abakinnyi mu kwezi kwa mbere. Ubu rero abafite inkunga bashobora kuyinyuza ku kanyenyeri 7-2, ushobora gukoresha banke. Dufite amakonti mu mabanki atandukanye, cyangwa bagahamagara umuvugizi wacu Jean Paul,
ari ibisobanuro bindi bakeneye akaba yaba yobora akabwira uko bigenda. Ya ubwo kugira ngo abakunzi b'ikipe ya Sport murumva yuko rero birabakeneye ubundi hahandi aha niho hahandi bigaragarira ko ikipe ifite abafana. Ifite abafana mukigaragaza ubwo niba mushaka ko mushobora kuzarira imyaka ibiri mwanze mwanze gukora ibyo ngiye yanakomeza mu gihe utishyuye none se byavaho ubugomba kubanza kwishyura ubundi ukagura no gukanda akanyeri 72 akadirishya ugakurikiza amabwiriza ubwo ngubwo ugakurikiza ugahitamo uburyo ugomba kwishyuramo nyine ubundi gahunda zose zikagenda neza cyane. Ariko perezida tuvuze kuri ibyo ngibyo ariko reka tuganire no kubakinnyi uyu mwaka mwaguze muri sezo hagati nubwo na faza ritari yarangira twabonye Kwizera Olivier asinyishwa hari umunya Brazil Marta Suarez nawe winjiye muri ekipe abakinnyi bose nituratangira kubabona ibyabo byo bihagaze bite ko abafana babishimiye ariko bakaba batari kubabona muri iyi minsi aho ngaho ne naho ngira ngo nicyo ni kimwe mu bibazo batubarira cyane cyane nyeze kuri Facebook page yacu nanjye niho nari ndimo ndarera abantu barashaka kubona Kwizera Olivier cyane ya Kwizera Olivier twatinzemo gatoya kubera nabwo ibibazo bya finance n'uburyo contract ye yari iteye ariko binyuze muri mu mbaraga za fan club bashimira cyane fan club ya Rocket kuko yabigizemo uruhare hanyuma aza gutangira imyitozo ariko itagira ikibazo cy'urutoki bituma rero adakomeza imyitozo ariko arahari turibaza ko mu minsi iri imbere ko Dr. Murebera uko bimeze ndumva azabasubiye kuri forme hanyuma umunya Brazil nawe ntibyakunze kubera ko ikipe ye hari ibyo yasabaga ariko ubu ngubu turi mu biganiro biramutse bikunze icyo kibazo cy'ayo mafaranga ya retire kiramutse kigiye mu buryo twaba tubonye none uruhushya rwo kongeramo abakinnyi twakomeje rero kuvugana n'umu agent we cyangwa manager we n'uyu munsi rwose mu gitondo twahoze tuvugana nawe ariko turizera yuko ibyo bibazo bigiye ku ruhande nawe ashobora kugaruka muri ekipe none nta kibazo ubuzima bukagenda neza hanyuma uyu munsi nyemerera twinjire ku makuru ari karenti muri Rayon Sport tugize amahirwe yo kuba tugufite muri rusange ku munsi w'ejo azaba ari ku munsi wo kwa gatatu mufite umukino mugomba gukina n'ikipe ya Gicumbi ku makuru twabonye arimo arasirikira muri rusange nuko mu ikipe ya Rayon Sport harimo abakinnyi bashobora kuba bagize ikibazo cyo guhura n'ubwandu bwa COVID-19 ese ayo makuru yaba ariyo ya niyo rwose kubera ko hari hari iminsi mikuru turavuga tuti ni byiza yuko twabarebera ko ubuzima bwabo buhagaze yego binafashe coach kwitegura neza ejo hatazabaho surprise kandi umukino usigaje iminota mikeya yego so basanze nyine hari abakinnyi bacu bane bafite ikibazo ni n'abakinnyi bane abo ni abahe Perezida niba atari we ako covid ndumva atari n'ibanga kuko umuntu warwaye covid ndumva byo biba atari n'ibanga oya mu mupira kubera ko uri bukine na adversaire urumva ntago amakuru yose yasohora ariko muri rusange ni bane hanyuma ubwo nk'uko bisanzwe hagomba kubaho nyine icyo gikorwa cya isolation yego hanyuma bagakomeza no gukurikiranwa kugira ngo barebe ngira ngo urabyibuka gatoya igihe Amavubi nabwo yari agiye kujya muri Kenya twagize ikibazo cya Isaac hanyuma ariko aza kongera gusubira mu kibuga bongeye kumupima nyine basanga ni amahoro n'abo ngabo rero bahise bajya mu rugo hanyuma muganga wacu nawe arakomeza kubakurikirana mu buryo bwimbitse muri rusange urumva yuko muri Rayon Sport nyine ubwo bane ntabahari
bane ntabahari hanyuma hanyuma president hari nandi makuru turi ku makuru agezweho turi ku makuru agezweho iyo tugize amahirwe yo kwakira umuyobozi nyine umubaza byabo n'abafana baba ari kwibaza hari n'ibintu biba bivugirwa ku mana tuba dukeneye ko mu clearinga ku buryo niba ari umufana wa Rayon Sport ukurikiye ibyo bintu yabyumvisha ari umutaro umutwaye bari kubiganira amenye ukuri kwabyo muri rusange hari amakuru ari kuvuga ko muri rusange umukinnyi mitima Isaac nyuma yo kumuhagarika hari amakuru avuga ko ashaka kuba yabandikiye urwandiko rubasaba ko mwatandukana ese uru rwandiko rwaba rwabagezeho ese ayo makuru mwayamenye cyangwa ni masha namwe muyumviye hano muri kiganiro oya na umva no kuri no heri twari turi kumwe nungira ngo numusibe jo ariko nta kibazo gihari urwandiko rwaru twamusabye ibisobanuro yagomba kudusubiza rero aduha ibisobanuro kandi yarabikoze ubwo rero nk'ubuyobozi mu kureba mu murongo wa discipline uhari kugira ngo niba ari amakosa agaragara abashe gukosorwa ariko ubundi ntabwo nta baruwa isezera mwari mwakira hanyuma se kwari n'ikivuga ko yari yahawe rero baretse agana umwanya yanagemo ndi kumwe na perezida kandi amakontra agiye yasinyoye yaranayabonye hari n'ibivugwa ko ngo muri kontra ye harimo ko mu gihe yaba yumva atanogiwe no kuba ari muri Rayon Sport muri kontra ye ngo harimo na kubivuga ko ashobora kubanikira mbereho y'ukwezi mukaba mwasesa amasezerano yo kuba birimo perezida oya ndumva atari uko bimeze kuko mu by'ukuri kontra z'umupira akenshi ziba zishingiye kuri performance kuko iz'akazi gasanzwe n'akazi k'umupira cyane cyane mu ikipe nkuru ziba zihatanira ibikombe ahanozwa cyane cyangwa ahashyirwa akitso cyane ni mu rwego rwa performance ariko ku byerekeranye n'imyitwarire cyangwa kumva ko utameze neza izo contract wacu twe ntabwo tuzifite kuko ubona amakipe yatekerezaga atyo muyikuriye inzira kumwe ubwo nyine uvuga ukuntu perezida yaba atabizi ubwo nyine kuri ako ngako ndabona n'ubundi mitima Isaac yari yahagaritswe mu minsi ishize we na Eto Habimana Hussein Habimana Hussein Eto ubwo nanjye niko nagera wenda mbabaze ese wenda nyuma yo gusabwa ibisobanuro bakandika wenda batanga ibisobanuro ese baba baragaruye muri ekipe ibisobanuro byarabanyuze cyangwa mwaciye inkoni zamba nk'ababyeyi ibisobanuro twarabibonye ariko twabibonye ari mu minsi mikuru mbere ho gatoya uyu munsi byabaye konje ejo rero hari umukino nyuma y'umukino tuzabiganiraho ngo kwa gatatu hanyuma nabo uretse ko no kuri telefone twagiye tuvugana nabo kugira ngo bakurikiye n'umunsi mukuru twagize kwa gatanu nabo bari bahari ni ukuvuga ngo baracyari abana cyangwa nabita nabo baracyari part ya team ibyo ngibyo mu mupira bibaho umukinnyi wenda ashobora kuba tumva atameze neza ashobora kugira ikibazo n'abandi bakinnyi buriya groupe nini kandi noneho y'abakinnyi ni groupe ishobora kubamo utubazo dutandukanye ariko icyangombwa ni uko abantu babiganiraho kandi bikarangira kuko dufite match 30 ni nyinshi kudakina imwe ugakina indi ushobora kumva wenda coach atagushyizemo ukavuga uti iyi match niyo nashakaga cyane utwo tuntu twose tubaho mu mupira w'amaguru cyane cyane ko njyewe nawukinnye nabayemo muri Rayon Sport so ibibazo by'abakinnyi byinshi umuntu ababizi icyangombwa rero iyo habaye ikosa ushobora kumucyaha mukaganira hanyuma akazi kagakomeza
Wenda mbere ko tujyana Jeff adushireho nimero baduhamagara ko ndabona abantu batangiye no kuduhamagara bose nashireho nimero hanyuma president tuganire ku makuru menshi ya equipe rumuntu ushobora kuba afunguye ekra yiwe aka kanya ari bwagishyira kuri BTN TV turagira ngo mwongere musubiriremo abakunzi ba Rayon Sport ku buryo bashobora kuba bafasha equipe kugira ngo ibone icyo iri gusabwa kugira ngo nubundi byo bihano itabifatirwa mu kwezi kwa mbere. Yes, nahoze mbisobanura nyine ko kiriya kibazo cy'uriya mukinnyi w'umukamerun witwa Arthure kitari cyarangira. Tukimaranye hafi umwaka n'amezi makeya ko twaje tugisanga muri ekipe kiri mu bibazo bimwe nyine twaje dusanga. Twagerageje kugikoraho mu rwego rw'amategeko turandika tujurira muri FIFA ariko twasanze amategeko atugonga tucibwa amande ya miliyoni 12 ubu rero nizo tugomba kwishyura kugira ngo tuzabashe kongeramo abakinnyi mu gihe faze irangiye cyangwa tugiye gutangira returu. Ubwo rero turasaba abakunzi n'abafana ba Rayon Sport kugira ngo badufashe. Nahoze mvuga ko hari abantu b'abakunzi bakomeye bagiye bemera gutanga inkunga, tukaba tumaze gukusanya hafi miliyoni 3.5 hafi enye, hakaba mu by'ukuri hasigaye miliyoni 8. Turagira rero ngo badufate mu mugongo badufashe zaba fan club abakunzi aho bari hose ku isi. Uziko tunafite abakunzi benshi muri Amerika, muri Canada, Uburaya hose bariyo. Bashobora rero gufasha ko ikipe mu gukemura icyo kibazo. Bashobora guca kuri banke, bashobora guca ku kanyenyeri 702. Bashobora guhamagara umuvugizi wacu Jean Paul, akaba yabaha n'ibindi bisobanuro. Noneho tukareba ko icyo kibazo dushobora kukirangiza hakiri kare. Nari ndimo ndareba kuri iyo serivisi mukanda ya kanyenyeri, iyo bikanze kanyenyeri 702 hariho opsiyo enye, hari ukwiyandikisha, hari itike y'umupira, hari prime y'abakinnyi 4, kwishyura Arthur. Urumva ni ubwo urabikanda hanyuma uhita ukanda 4 hanyuma akankande 4 ndebe komeza bisoze kandi nze ndebe ko mfite ubwatsi nanjye nze ndebe icyita gikurikira ya hanyuma ku mafaranga umuntu aheraho ndabona hariho 200 hariho 500 hariho 1000 hariho 5000 hariho 10000 hariho 20000 50000 n'ibihumbi 100 kanshyire kuri next ndebe ku buryo ndeba ko icyiciro undi mubare w'amafaranga wifuza gutanga ubwo n'andi mafaranga atari muri ariya yanditse ari ukwiye tuyashyiraho ukohereza gahunda zikagenda neza. Ya ndabona ari ibintu bitagoye cyane buri muntu wese yakora. Ya kabisa reka rero twakira abantu kuri telefone se ariko mbere yuko twakira abantu kuri telefone president ikibazo cy'amatsiko murimo muruzuza muri hafi y'ukuzuza umwaka wanyu wa mbere muri Rayon Sport havuzwe byinshi rimwe na rimwe bigaca mu itangazamakuru iri n'inshuro bigaca kuri social media mubanye mute n'itangazamakuru. Navuga ko tubanye neza ariko tutakunze muri filozofi cyangwa approach. Navuga ko tutakunze kurikoresha cyane bitewe n'uko twasanze hari akazi kenshi. Noneho duhitamo ibyo twaha priority no kumenya neza ese urikoresha ryari bigenda bite, cyane cyane ko ari ikipe ifite abakunzi benshi. Navuga rero ko njyewe muri rusange cyangwa nabo dufatanyije navuga ko nta kibazo gihari. Kandi urebye umubare munini wa Rayon Sport abakunzi abantu baba bashaka kuyikurikira
bashaka no kumenya makuru umunsi wundi isaha ku yindi mbona nta gitangaza kirimo hanyuma se je rugarira niba nta bantu ari ku murongo wa telefone barahari cyane ryose iminsi itambutse mbere yuko twinjira ku mukino mwanganyije na Gorilla mu gatsinda AS Kigali mu gatsinda na Police iminsi irindwi ya mbere ya shampiyona na mbere yuko muhagarika n'umutoza Masoud Juma kubera ibijyanye n'imyitwarire hari byageze no ku rwego rw'uko bavuga ko muri komite ndavuga ubwiyawe wowe president n'abandi muri komite zagaragaje intege nke cyaravuzwe ese mwabyakiraga mute mwabitekerezaga mute ese cyane cyane ko kipe yari iri muri meforme no cyane ibyo bintu aho mwabaga mwicaye wowe na president byabaga bimeze bite tubwi nkuko abago hari hari ya kimihorora kuri office muri mubiro nta kibazo kirimo si sinakiriya gihe cyonyine n'umwaka ushize nibuka ko banza ari igihe nari naje hano mvuga yuko ushobora kubona message zigera nko ku ijana ku munsi ijana ushobora kubona message ijana abagutuka baradutuka rwose bati rwose president mutwiciye ikipe mwive mu mwigendere hari abatwita RGB ati kuko mwashyizweho na RGB cyangwa mwagaragaje moto hari umuntu rwose akakohereza message kuri WhatsApp rwose akagutuka akakwandagaza ariko ibyo ngibyo ntabwo byaguca intege kuko buriya umukunzi we ntabwo cyangwa umufana hari ibimwe adatekereza yego hari ibimwe adatekereza kuko we kandi barimo ubwoko bwinshi bw'abafana ibyo byose rero ugomba kubyitegura twebwe mu gitondo iyo tugiye kuri office ya Lone Sport nta wenda gashobora kunyuramo tibari banyishe nabonye message imeze gutya ese wowe wayibonye uratubutse none huyu ngwe yari ibindi ariko ari umutwa kubita ariko mugakomeza ikipe ibigomba gukina match ngira ngo ejo bundi mwarabibonye dushaka umwenda wa gatatu abantu bakawita umukara kandi atari umukara abandi bati Lone Sport irarangiye ariko ibyo byose nyine nuko haba hari uko abantu bakiri ibintu bitandukanye kandi ikipe ikungwa n'abantu benshi ariko iyo uri mu buyobozi nyine ufata icyemezo kandi burya ni nawe ubireba nyine umunsi ku wundi turahura harimo imvune zitoroshye ariko navuga yuko nta kibazo rwose ibyo twarabyakiriye tumaze kubimenyera icyangombwa ni ugukora ikigomba gukorwa ibindi bikagenda biza hari abantu ariko murongo se ngo baganire na perezida navuge ngo ni benshi cyane reka twumve abantu tubanze twumve abantu noneho batubwire baganirize perezida akira abantu nka batatu reka nakira abantu nka batatu halo we yuze ko atavuga kandi namufashe halo gabanya televiziyo yawe Kayisire ntabwo ari karibu Kayisire mwese Kayitesi yego ngo bagira gute ok bwarakumva nyine ubwo ngubwo kugira ngo bamwumvishe twakire undi halo minanirana witabe halo abari tayari halo mwiriwe neza okay urakoze cyane ok twakira uwa nyuma twite twitahira amasaha halo
Wewe turakumva. Nadereye rubavu. Yego. Kugushira presida mujeritwara. Wote natubereza ho. Mukanda kanyenyera ariko. Ariko kanyenyera ugakande. Akanyenyera ugakande. Akanyenyeri 72 ukajya kuri 4 ubundi ugakora ibintu byose. Asante sana. Akoze cyane. Basire katurekera. Ya, Perezida. Nganda bizi ntabwo twabavamo. Ewe, abantu ni benshi. Uzareba ukuntu ugaruka rero nako abaruye babakeneye ko mubaganiriza n'ukuri. Cyane rwose tuzagaruka. Ugaruka. Eh, tubahe amakuru abagezwe. Ya, hanyuma mbere yuko tukurekura muri rusange. Uyu niko batari yagenda ugatuwe cyane. Abanza tubwire ko hari abantu nabonye bandika bavuga bati ese aratwizeza igikombe. Perezida, igikombe kirashoboka. Ubundi igikombe nicyo dushaka. Urabize ko Lyon Sport ni ikipe y'amateka. Eh, ntago twinjira muri championnat uvuga ngo kirashoboka cyangwa ntigishoboka. Oya. Uwinjiramo uvuga uti ngiye kugishaka. Eh, so igikombe rero ntago ari ukutubwiriza ahubwo igikombe turagishaka. Eh, niyo mpamvu rero tugomba gushyiramo imbaraga. Turimo tumobiliza abafana ngo badufashe turangize n'icyo kibazo cya retire tubashe kongeramo n'izindi mbaraga. Kuko ubu ngubu dufite imyanya ibiri. Navuga mu mubare tuba twemerewe wa 30 dufitemo imyanya ibiri isigaye dushobora kongeramo abandi bakinnyi. Okay, harimo n'abayobozi ba Lyon Sport ganyikinamo. Turaziranye rero turaganira. Reka tugushimire cyane. Reka tumushimire cyane. Murakoze cyane. Wasiri nawe rero wakoze cyane. Ya, wakoze cyane. Ubona hari mugoroba muri Sports Center. Iki gice ndaza no kongera kureba ukuntu tukigarura abantu barebe yego. Tubashimire cyane rero dushimire Jeff twari kumwe kuri technique dushimire Clovis wari uri kuri kamera namwe mwese mwabanye natwe mukomeze mugire umunsi mwiza kandi ibiganiro bya BTN bikomeze bibanyure nimuje kure yayo.